Jealous, karibu. Murakoze cyane. Meze neza. Fresh sound. Odilo be quiet. Poa poa. Fresh. Meze neza. Ariko ariko bi. Iyo ubonye Odilo ukabona na click ubona bapfana icyo ubundi. Araza kukitubwiranye sinakimenya. Yema bona ari makano. Ndibo mubaza. Bapfana ko ari aba producer. Bose ni aba producer. Ikindi bose banyuze muri unlimited. Ibyo bintu biragije cyane ako cyako bi uyu muziki ubundi ukunda iki. Kolo meni fresh bro. Eh. Nuko ari abantu ngenda mbona babihisha ukuntu nkagenda babona amabara yabo. Eh aba producer ngabanga bani bo twadukiriye. Umuntu uri mu nebe ni click ya Jose Moni byishimo bya Atari. Reka tubakire mu nzu muri BTM TV hano ni muri The Play karibu cyane. Generals. Uyu munsi ariko turi genre de blow bitandukanye na kwa kunduzo do indirimbo itukuruka. Eh ibi ni ibintu biza gutuma. Iyo mpamvu yazanye na audio. Ibintu bituma utari buduhe bya bintu byo kutubwira ngo nje ku Premier League ndirimbo bite birangirira hano turashaka bya bintu bini last forever lasting forever ibi biraza gutuma tunyuramo none twumve za flow za ukora koko kari zawe cyangwa sari auto tune ugasanga biramurushya cyane ubwo mukuru mu gace eh reka tubanze ubuse tubanze ku kagari Whatever. Yeah, okay, whatever. Yeah, the Katuanza no Mukagari. So I said, Kuvukuno, we miss. Odilo, let's go. Katukuri, mi hok. Achira. Yeah. People are ready. This is Generous 44 alongside Odilo Plow. I see you, Jacobin, raising the house. DJ Kurobi, what's up? Yo, Umuhungu Mukuru Mugache. Dabi ziru wanda mujira maeri Nubabaru jani chire goku kagari Dabi ziru wanda mujira maeri Zako mzani ngwere bjeri Nubabaru jani chire goku kagari Yo, S to the E, Jenner was 44 Nshuti zanje mwejera nina garu muri show It's below arahi nabajera honaba how freestyle on the floor zichumbu mudido Niba hari kimeneka mwigizeyo mu murubuga left hand zenyivugeho gabisi bamereye fo bashaka kumvaho bashaka kumfaita kabakana gaho bimumwanya niga ndenzaho ikani gifuro ngo mbone nyeshi ryo joro acha maneni dance for fatiraho suku muvinya ariko unwere mu rugero chia zimwe some the best of the best bana nabo sureka bagutera stress reba handu kinida kuri nge do test ni 44 Ruta gosi jablis, sinja ni jiriniti, sindi na VIP, mbandi kwiri dino tichigari, yey. Mwepana na wuneri mijeri, ndabi ziru wanda mujira mayeri. Zako mizani ngwere bjeri, nubabaru jani chirego kukagari. Yo, H to the E, ndi kongwe muri beat. Hustler number one, last kuri street. Call me the king, no surrender, no retreat. Hip hop ni dini njera mo ngichana majin. Di movie sana muri rap ndi chirura. Strong man ni wajira ngo du mu Rusia. Na hangana ni uri shak njira story ya ufiti bibazo ni butazi kwa ninje fatis. Numbazi mavu mea na mse ukagari. Na muha ye kamonyi, yonjirira ujari. Intabini shari bitu mga mimi chibari. Ahezgo hauspari muha rugari mukagari. Sit down peti nya jebi hampo. Bere yoku mvujisha piri zana na habo. Uri gato, chibonda wiki na naso. Masoso mngibute yuko na mukanda na masu. Muga yuvunuga yuga waji garamiye. Na mwanya fite biri siriki yidiri re. Na rapo we, downtown ingo narazi mye. Nibyoko konda kuri we, buchuranda mukati. I just came to send enemies the hell. Pirabana papo we, kane kane ndama he. Nusas kweni yi bringi na baye. Shenete na medai na bikuye mwe Espanye. Sinja ni jiri ni tik, sindi na VIP. Bandi kwiri ni noti chigari ye Mwepana na buneri mijeri Dabi ziru banda mjira mayeri Zako mizani ngwere bjeri Nubabaru jani chirego kukagari That's what, what's up, yo Banda mujira Ibintu by'amashari mu bireke abantu Jealous we azagiye komeza inkwere byeri nubundi bya bintu muduhe top shots top 3 za ndirimbo nyine zirenze bya Atari zigomba kubikora eshatu zonyine muzikore non stop imwe niyo mwayikora like one main sawa cyane kujya twite tuni kandi ari bireka turakubita ubwo ka rust kubite n'igitero kimwe bisa ko birabe yagije eh
Sharp with generous 44 in the house, yeah. Kane kane Gumuhungu mukuru mugache. Yo, Otilo, here we go. Yo Mukobwa mwizuba ruburanga uba wifunze uca kuri benshi bikabacanga uba wifunze sukubeshyura imyiza nguba wifunze everybody wants you Angelina nguba wifunze gogota gota gota low uba wifunze gogota gota gota low uba wifunze oh bay ndakubona nkaba umutima wanjye nawe ugatera vuba n'ubw'iminsi ivuguta nta mivuba mbona urakazuba kandi nagutsindira nigiye bita 44 storyteller ndabyibuka bwa mbere duhura nagize ubwoba sheshuru meza ndatitira ndakubona nkatsikira nk'ubuze nakuyawura erega Hennessy tekira nabigura ariko nkawe urasuite yatwirebera uri bwiza budashira irora n'irongora iri joro ndakora ibaruraza kwemera wala umbera mushya you are beautiful reka ibyo bamwe bakeka unyica mu mutwe sinzi uko ubigenza uri hariye cyane mbese usa n'inyange yera muvuri zaita mwizuba ryaka guba wifunze mukobwa mwiza ucuburanga guba wifunze uca kuri benshi bikabacanga guba wifunze sukubeshyuri mwiza guba wifunze everybody want you Jacobine uba wifunze go down go down go down low uba wifunze yo another one kabisa yizere ko abantu muri kwe akandi ndumva yarako twazanye kwereka abanyarwanda ingi bayita singangwa nibihe tubwira abantu kutireba tubwira abantu yuko nyine nta hantu kurutagira ibintu nk'ibyo nyine indirimbo y'ubuzima nyuma y'iyi nari nazanye urukundo nasubiye no mu buzima kugira ngo mbaganirize ndi storyteller ugomba kuba atela story bagakuramo ikintu kabisa yo indirimbo ishimisha abanyarwanda bose muri rusange kuko irimo ubutumwa irimo kwigisha abantu ibintu bitandukanye sibyo yo Plodisotiro tujene sezido singangwa nibihe cyangwa amagambo life n'urugendo oya ngimitego mutega murarushwa n'ubusa muzasibe kwicuza abantu sibo mana muzasibe kwicuza bapanga na ipanga yo it's your boy 40 shorty please don't worry kuri mu bihe bibi iminsi iragukanda komeza usabe jaja burya nawe abapanga no kwereka abakanga kufite agahinda bigira ibanga bagukina ku bubyimba wowe bihorere byimenyere komeza life yawe wikorera CSK alamukuhuvunje cyane nubwo nyereye kumva imana izabayo abari mu nyanja ndetse no ku nkaro yo tayari ubugi nashoninero nzira nzirindi zikitwa akamenyero duke mfite amahoro sobanukirwa ko kuba uriho ari igihe gishoro sinkangwa n'ibihe cyangwa amagambo life n'urugendo oya imitego mutega murarushywa n'ubusa muzasibe kwicuza abantu sibo mana muzasibe kwicuza bapanga na ipanga rimwe na rimwe uzabona baryana inzara bongorera nako n'ahantu uzagera baranyica sana aho badushakira siho batubonera nge ndi Rastaman katapira Babiloni arangerageza naho binkora ndacyakora and I never stop niyo nzaniye ubudode njyewe ndakuwagira inama itara kagabo keep your head up you fall down but keep a stand up
fundisha watoto adabu muri societe nawe tanga umusanzu na ibyo turwanira nibizashira reba icyoroshya batagira kivurira ngo umurimo wasize ukose ku isi uwoni w'Imana izaguhembera si nkangwa n'ibihe cyangwa amagambo diro funo rugendo yo yo amaze kumva barasimogoza ariko nagerageje Zibahe noneho ari ziri package ziri kumwe ariko bitambuza kugenda mvunguraho nye kugira ngo me indirimbo b'abanyarwanda bari barambuze bankunda kandi bagomba kubona imizigo yaje. Odilo reka tugende. Odilo wowe wenda reka tuite tunavuga kuri Odilo mbere ko turebe iyo ndirimbo. Odilo indirimbo iyo general sayizanye nk'ubu uyu munsi kubwiye ati tujye gukora nyine indirimbo ntabirenze wenda cyangwa se reka turebe iyi ngiyi yakakaye sinkangwa n'ibihe. Wowe umva umeze gute yagukubise utangira gute beat umutipe nk'uyu nguye aje kubwira urabizi ka hagahogoza cyane ariko no musara twemeje data wowe umva umeze ari abantu buri abana sesa ubwo bibe no kuvuga ngo hip hop na ifite uburyo iryo hamwe cyane cyane ku bahanga bazi kuyiririmba ifite indi vibe yayo nyine uburyo iryo hamwe nkuko ushobora kumva umuntu ahogorera kumva birakuryoheye ari umuntu unarapa kabisa ugahita wumva vibe iraje ugahita mutangira mugakora kabisa bitandukanye nuko yaje yanenge kubaza ngo bitandukanye nuko ari umuhanzi generous wamuvuga gute mu magambo nkabiri cyangwa atatu wenda nge uko munzi wenda sibye kuba ari umuhanzi nyine ni inshuti yanjye nyine nge uko munzi ni umuntu uri hambo kandi ni umuntu ukunda kuganira kabisa eh ni bintu byiza byatari gukorerwa na producer ari yamuhuza n'abashinzwe ngo producer ari yashobora kugezwa n'amafaranga ibi bintu ugira ngo se ahubwo na Beatrix byo yarafite na Medina The Ben ugira ngo siho umuziki bahise bawufata bugwate ni uko byatangiye anyway reka adushimire generous na Odilo reka turaka karimo kwanza kuko ni imbaraga mwa mwatai bro ni ibintu birenze byatari kareba ariko tubibutsa ngo wese nagakangwe n'ibiye ugakangwe n'ibiye wallahi kubera ko ja ababizi byose kabisa reka turebe sinkangwa ni bihe right ni generous 44 production ya Odilo pro ni unlimited records kushura ya mbere mu Rwanda ni muri the play kuri BTM TV reka tukarebe nange afite amatsiko 13 ni generous 44 ati sinkangwa ni bihe na karimo keza cyane kuri touch ya Odilo pro akarimo keza kabisa umvishe ko uramutipe ariko nawe aririmba neza sana kabisa eh ucha kobine abikora eh yabikora ahubwo indirimbo ya mbere ukwezi kumwe itambasorera muziko eh gwahuye na Odilo chokora buri azagukorera byishimo eh aha Odilo reka twigendere winjiye mu muziki ryari production winjiye mu ryari production urebye mu mazu mwaka kabisa wabyize gutyo warabyize mu ishuri byagenze gutyo na nabyigiye muri studio ahantu abaga muri Uganda yego nyine tunigiye kumu producer mugenzi wanjye aranyigisha wamaze igihe kingana gute mu Bugande bana mu Bugande ntabwo namaze igihe kinini cyane najyaga njyayo kera nongera ngaruka mu Rwanda ariko
ndangiza kwiga secondaire nabayeyo hafi mwaka. Unlimited wayinjiye muti. Jacobi no kuvuga ngo unlimited ni studio yari meze neza cyane. Kuva mbere hose. Wageze mu te mu general si wagusabiye twagenze. Naramureme. Ni kuvuga ngo nge nabyita nk'amahirwe nageze. Kubera yuko nyine iriya studio murabizi ko yari yari click kabisa aza kujya muri America igurwa n'abandi bantu. Wenda nyine bagenda nabo bayigurisha bayigurisha bati rero ngiye mvuye kwigana nifite igitekerezo nyine cyo gushinga studio birahurirana ntabwo ari nk'amahirwe nageze nari mfite ibindi bitekerezo byenda byo gukora indi studio nkayita irindi zina bihita bihurirana n'uko iri ku isoko hari hariho n'abantu benshi bayishakaga kabisa ariko nyine umuntu wari uri kuyitanga aravuga ati wenda byivuze ubwo uri producer wenda ukaba ugiye no kwikorera wenda bishobora gutuma yatera imbere kurushaho gutuma yinjira wakora cyane kurenza abandi wenda bazaza twabahaye akazi hano mfite ikibazo cya buri wese aragenda mbwira uko abyumva hari ibintu bimaze iminsi bivugwa n'ubu ngubu iyo case iriho kuri social media bari kubivuga cyane producers ugakorana indirimbo n'umuhanzi ukagira ikibazo cy'uko atayisoje cyangwa se mutarangizanyije ntimwumvikane iyo ndirimbo wamushinga mukaba muhagaritse hanyuma akaza undi muhanzi nk'uko mujya mutanga indirimbo ukayimuhereza indi ndirimbo uzi neza ko ari iy'abandi ni ku gitekerezo ngifite ariko muragenda muduhereza ukuntu mubibona cyangwa se ukuntu mubyumva wa muhanzi yasohoye indirimbo wayihaye noneho akaza na nyirayo wa mbere agasohora indirimbo avuga ati ngiye indirimbo nabizi neza ko nayisohoye nkawe nka producer ubyumva ute na general atubwiye nk'umuhanzi abyumva gute njye icyo nabivugaho icyo numva cya mbere cyo ndumva ko ari amakosa kuko buriya kugira ngo mwicare muri studio mukore proje n'umuntu ni nk'ahari ubwumvikane nyine mumwagiranye ni kontra kuko wenda aba yakwishyuye ukamukorera proje bibatiye bijemo ibyo bibazo uko biri kose urumva bahajemo ibintu by'amanyanga ntabwo ari ibintu byiza yego bijya bibaho rimwe na rimwe wenda nk'umuhanzi akaza wenda agatangira proje ukabona arayiretse arayiretse pe burundu ukanamubaza n'iki ukumva yabivuyemo yarayiretse rwose noneho wenda ugahita ukavuga ati rimwe na rimwe hari n'igihe ubimusaba akabikwemerera akayitanga wenda yaba nibaye hita inyuma nawe agahita wenda yumva ko yahita bizamukiraho kugira ngo bimuhe izina agahita abivuga ku ruhande rw'umuhanzi bagutwaye indirimbo rwose umuhungu mu gace umuhungu mukuru mu gace hariho abantu nyine ni mu kazi kose gatandukanye abantu nyine bakora ikintu nta mutima bagishyizeho cyangwa atari passion yabo rero bigatuma bakora ibintu nyine nta mutima ikintu ashyize ku mutima ubundi uragisoza uko byagenda kose rero abo bantu babikora barahari ugasanga akoze indirimbo ahise yerekera muri studio ubwo rero yayerekeramo sometimes rero banayifata kuko umuhanzi nta n'ikintu aba yaratanze arayikora yamara gukora proje akaba yiciriye nta kintu yabwiye producer aramucitse abo amuhamagaye mu nyuma aramubwira ati iyo proje nzaza kuyireba nzanye n'amafaranga n'iki n'iki iryo ni ikosa ry'abahanzi rero umuproducer nawe ashobora gutanga indirimbo bitewe n'uko wenda ni ba bandi bahemuka bitewe n'uko amafaranga bamuhaye ari ay'ikirenga kurusha ayandi bikunda kubaho cyangwa mbere ataramwishyuye rimwe na rimwe ataramwishyuye nta n'icyo bavuga nahita ayikora direct nta n'igitekerezo cyo kubigira afite kubera nyine ntabwo aba yarishyuye aba yarakoze nyine zero work sometimes rero nuko bigenda umuhanzi ugasanga ngo kimwe cy'abahanzi mujye mukora indirimbo mwishyure birangire ubwo rwo ngo ariho abahanzi ba seri n'abari seri kuko byagenda kose iyo washyizemo kuba uri seri mu bintu ukora birarangira bishaka kugaruka ko abahanzi batari serious kenshi ubona biterwa n'iki kugira ngo kuba serious ntabwo bakunze ibyo bakora bihagaze gute ntabwo babikunze ntabwo ngo babikunze nyine urabisoza pe ikintu wakunze ushyiraho n'imahanga kabisa ukayikuba ariko ukayiba icyo bise gukubita inzu bipfunze ikintu rero washyizeho umutima wawe uragisoza uragikora ukakirangiza kabisa reka twigendere video yakozwe nande bro video yakozwe nande video yakozwe n'umuproducer bita MK Sharatu ya bro buriya nawe yicaye ahantu arimo arabireba ni MK wakoze indirimbo bita izabayo akora in the game ya Bulldog n'izindi nyine nyinshi zitandukanye nawe ari kuzamo neza
Ni mushashi. Ah ni mushashi mike. Kabisa. Reka Jacobine, reka turebe kuri budget. Budget abahanzi benshi bakunda kutubesha ku bintu bijyanye n'ubushobozi. Iko fijya kuri izi video ibingana gute brother, wenda kuri audio sindi bukubaze kukwambiye kari best friend. Ibingibi biraza gutuma tutajyamo harije batubwira miliyoni kandi wenda ari 100,000. Nashutinze umunsi umwe. Yes. Video ihagaze gute? Kubesha ni cyane. Akibyo ari byose nago nayikoreye mu gihe Kigali nkuko wabonye hari ahantu atandukanye. Nge navivaga indirimbo ku muntu wenda wibereye ahantu kure, atari mu bipangu, atari mu iki n'iki, ariko message ariyo ntanga mvuga ntugakangwe n'ibihe, singangwa n'ibihe, umuntu uri hariya ko yahava hariya hariya akajya n'ahandi. Nyine umuhanzi abafite impamvu yabikoze biriya bintu muri content yapanze, ni ukuvuga ngo ntabwo waririmba kuri piscine utari kuri piscine, ariko niba nkubwira ngo uri mu bihe b'iminsi iragukanda wibereye muri kariya kagigi, ndavuga ati kariya kagigi ari igihe umunsi ubwe bizakunda, urumva Imana nyine ikahita ibikora ukava hari abansore. Bro wambaye agapfukamunwa, ino ndirimbo wambaye agapfukamunwa, ubundi buriya iyo uri muri video n'agapfukamunwa burya birajyana? Ni ukuvuga ngo njyewe injyana n'igihe turimo, ni ukuvuga ngo niba turi mu gihe nk'iki ngiki icyorezo cya COVID-19 kirimo, urumva ni ukujyana n'igihe, nkawe nkereka abantu yuko nubo bavuye mu rugo uri mu nzira ugiye guhura n'abandi agapfukamunwa n'isaha kugira ngo dukomeze kwirinda. Amabwiriza urayakurikiza? Amabwiriza 5x5 abona metero kabisa. Metero kabisa. None se ubu na Odiro amabwiriza urayakurikiza cyangwa ni mwe byawe? Ubu se sanitayiza urayakurikiza? Ubu nta muhanzi urayakurikiza. Wisigiye abasanga harara mu muhanzi tuze kuza turara. Abaproducer k'ubundi nzi ko mukora nijoro, mukora 24 hours buri. Bro, nta muntu ujya urara na bugenera, siyo ni ingosi yakozwe n'icyo gusa. Ariko ashobora gukora, ashobora no kumworera indirimbo wunganiye gato, urumva akayikora tugashyiraho amajwi ibyo arrangement cyangwa se ibyo kuza kwishyira ku murongo akabikora wenyine nijoro. Birashoboka cyane. Birumvikana uri wenyine bro, birumvikana kabisa. Reka tubashimire cyane. Murakoze kabisa, umwanya wanyu ni uw'agaciro byahatari, muri abantu b'agaciro. Reka tubashimire, ahubwo ndizera ko ebana any project muzazana muzatubwira. Ni ukuvuga ngo buryo tuzatuza tuba ku biti imiriro, indirimbo zimeze neza. Icyahubwo nakwibutsa abakunzi ba General Super Phone uko ibintu birimo biraza. Ubushize nabazane ko Miyo Jimbo urayikunda, singangwa n'ibihe, wayitura inshuti yawe, wayitura umuryango. Ndabashimiye cyane, mukomeze mudukurikire n'ibyo turi gukora muri Unlimited Records hamwe na producer Audiro kabisa. Ndabashimiye cyane, ndi gushimira n'abahanzi bakuru bakomeje gukora ibintu nanjye nkunze cyane. Ushize nakoze indirimbo bitana birenze, nabonye bazanye nta birenze, nkunze yuko ibintu ndi kuza n'abantu bari kubikunda bagakuramo n'ubutumwa bakumva barabisubiramo. Muzayibona iyo ndirimbo niyo abandi bahanzi bakuru muzi. Nabonye ari nabirenze ari ntirasohoka, ariko nabirenze originali warayizi ni yanjye. Harya ntayindi indirari nigeze gukora soba ibiciye biracikana, mico isubira mico the best. Ndabakunda cyane ni bakuru banjye kabisa. Reka twikomereze, reka